Imfimari umupfuma yariye matama, dore ko yabaye aracyarya abandi mu madirishya do ma etaje ejo nabona abayibiya baturuka hasi do baranakomeye, ntacyo baba. Garuka ngaha, iri kugera hano yakomeye. Ii! Garaka hano arimo ariga utabyitayeho. Kanyuguti yambaye écouteurs, ntacyo bimubwiye. Yewe, gira vuba, ngwino, garuka, dunga karabaye. Ii! Kambaye écouteurs aho kabibonaga, karabaye, byakomeye. Karaka basigaza baza kumena ibyo kurya, barakwereka muri refe na mutuza, ntabwo barahagera, birahagera uretse Ah! Babafungirana amaho. Dore umunyabwoba, dore ubwoba kugera hano. Yewe data, dore umunyeshuri ugira ubwoba kurusha abandi, akubita niwe n'abandi ya data imbere yabo. Umusore wa mbere atarwana uretse yitanga. Burya mu bantu 100 usanga harimo intwari imwe, harimo n'abandi babi. Turore, hari uwemeye kwitangira bagenzi bajya kurwana n'abandi, bareko basubira inyuma. Byarwanyije ni byinshi. Dore umwana, iki ni ikigo gihambaye, batoza kurwana, batoza imikino, amasomo, kwiga siyanse, tekinike, batoza byinshi. Ni ikigo kirenze muri Korea. Uretse we byavuye byose uko byabaye, dore barebye byaje ataragenda, yarabibaze rangije manukana nabyo. Dore umusore tubita kwitanga, n'ibindi byose birinaga biramwomeka. Karabaye, bantu zirashize. Ihi! Musore yabereye igitambo, byanga bikunda buri kujya ahantu murajya bahava harajya hasigara igitambo, kuko ntibyoroshye. Yari episode 2, tugacuka episode 3.